ongeye kubasuhuza mwese abateze amatwi amenya byose TV. Tubabasuhuza aho mwamuherereye hose mu mpande zitandukanye z'igihugu, mwaba muri mu majyepfo, mu majyaruguru, burengerazuba cyangwa burasirazuba. Tubahaye ikaze, turabashimira cyane ko mutadutenguha, mutwereka ko mwamukurikira ibiganiro byacu. Abamaze gukora subscribe turabashimira cyane kuko muba mutweretse ko mukunda ibiganiro byacu, kandi abatarabikora nabo mubikore kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho ku gihe. Mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kubagezaho ibintu 9 biteye ubwoba ku isi. Mu gutegura iki kiganiro twifashishije urubuga rwa internet rwitwa www.deriyomango.com. Iyi ni Menya Byose TV, njye ndi Muransenga Jean Claude. Tubahaye ikaze muri iki kiganiro. Thank you.
objects ari ibintu bikunze gutera abantu ubwoba cyane. Ibintu byavumwe cyangwa se umuntu bivugwa ko yavumwe, iyo bamuvuzeho wumva biguteye ubwoba. Ariko igiteye ubwoba cyane nuko utamenya niba ibyo bintu ari byo cyangwa atari byo, kuko iyo biri byo abenshi batekereza ko bene icyo kintu cyangwa se umuntu wavumwe ashobora gutera amashitani yakwangiza uwo nguwo nyine ukegereye cyangwa se ugikozeho. Ariko ikiba kinahangayikishije nungu utamenya niba koko ayo mashitani yakugezeho cyangwa se atakugezeho. Niyo mpamvu abantu benshi cyangwa se umuntu iyo ngo utekereje cyangwa se wumvishe ngo kiriya kintu cyaravumwe cyangwa se uriya muntu yaravumwe, wumva mbese kumwegera ari ibintu biteye. Reka turebe ku mwanya wa gatanu ikintu turasanga giteye ubwoba ni iki. Ikintu turasanga ku mwanya wa gatanu giteye ubwoba nicyo bita amibe irya ubwonko bw'abantu, cyangwa se ibyo twakwita mu Cyongereza brain eating amoeba. Yego, wabyumvise neza, ni amibe irya ubwonko bw'abantu. Iyo amibe yinjiye mu mubiri w'umuntu irya ubwonko bw'umuntu, bikaba byamuviramo iki? Urupfu. Iyi amibe izwi ku izina rya Naegleria fowleri. Hanyuma batubwira ko iyi amibe ikunze kwinjira mu mubiri w'umuntu inyuze mu mazuru, cyane igihe umuntu agiye koga mu mazi yanduye. Iyo imaze kwinjira mu mazuru iragenda ikagera mu bwonko bw'umuntu, hanyuma bukabyimba bikaba bishobora kumuviramo urupfu.
reka turebe ku mwanya wa kane. Ku mwanya wa kane ikintu turahasanga giteye ubwoba ni ubwoko bw'ifi yitwa jellyfish, nk'uko byagaragajwe na raporo zitandukanye mu bushakashatsi bwagiye bukorwa n'abahanga. Ifi yo mu bwoko bwitwa jellyfish ni bumwe mu moko y'amafi buteye ubwoba cyane, kuko iyo fi ikurumye umubiri uhita uba paralize ku buryo umuntu irumye iyo adahise ajyanwa kwa muganga ashobora gupfa. Iyo urumwe n'ifi yo muri ubwo bwoko n'ubundi bwa jellyfish yitwa irakuchi jellyfish, uhita urwara indwara yitwa irakuchi syndrome. Iyi ndwara bita irakuchi syndrome, abahanga bavuga ko ari indwara iteye ubwoba cyane kuko yica n'ubundi. Twihuse reka tujye ku kintu cya gatatu. Cya gatatu giteye ubwoba nuko batubwira ko uburebure cyangwa se ubujyakuzimu bukabije biri mu bintu bitera ubwoba. Abahanga babisesenguye bavuze ko hari indwara umuntu ugira ubwoba bw'ikintu kirekire cyane cyangwa se ubujyakuzimu bukabije aba afite. Iyo ndwara bayita acrophobia. Acrophobia ni indwara yo gutinya uburebure bukabije bw'ikintu. Abantu bafite bene iyi ndwara yitwa acrophobia bakunze gutinya kureba ahantu harehare cyane, nko kuba waba uri hejuru kuri etage ndende ukareba hasi. Kuri bene abo bantu kureba hasi byonyine baba bumva bihwanye no guhanuka, bityo bakirinda kureba ahantu haba hafite uburebure bukabije. Iyo wumva ufite bene iyi ndwara ya acrophobia cyangwa se indwara yo gutinya kureba ahantu harehare cyane cyangwa n'amagufwa y'umuntu cyangwa se human bones. Ese kuki ibintu nk'ibi bigaragara ahantu hatagatifu nko mu rusengero? Abayobozi b'urwo rusengero bavuze ko iyo umuntu apfuye amagufwa ye bakayazana muri urwo rusengero biba ari icyizere kidashidikanywaho ko uwo muntu yagiye mu ijuru.
wabyibazaho nawe ese nibyuko ikintu cyiza ku mwanya wa mbere gisa naho gitangaje kandi giteye ubwoba ni icyo bise Codex Gigas cyangwa se Devil's Bible ni bisobanuye Bibiliya ya Satani. Iki cyiza ku mwanya wa mbere rero bavuga ko ari Bibiliya ya Satani, iyo uyitekereje nijoro ushobora kurara udasinziriye. Ibi Bibiliya yanditswe mu Kilatini, yandikwa n'umuntu bivugwa ko yaragiye gukatirwa ubwo gupfa. Bivugwa ko muri Bibiliya bise Bibiliya ya Satani cyangwa Devil's Bible, bivugwa ko hakubiyemo amagambo umwe mu bakozi b'Imana yavuganye na Satani ubwe. Iyo winjiye mu mateka yayo ahagana mu kinyejana cya 13, bivugwa ko uwo mukozi w'Imana yaragiye kwicwa kubera amakosa yari yakoze. Buracyari bwicwe rero yaraye ahimba iki gitabo gitangaje. Wakwibaza ngo iki gitabo yacyanditse mu ijoro rimwe. Impamvu giteye ubwoba ni uko bivugwa ko we ubwe muri iryo joro yatekereje kwandika icyo gitabo yavuganye na Satani kugira ngo uyu murimo ukomeye awukore kandi muri iryo joro rimwe. Hanyuma nawe iyo Satani yavuganye nayo mbere yuko yicwa imuhimbira iki gitabo kinini bise Bibiliya ya Satani. Bavuga ko iki gitabo gipima ibiro byinshi bishobora kugera ku biro 100. Urumva ko yaba itangaje cyane. Yes, turabashimiye rero, turabashimiye kuba mwari muteze amatwi iki kiganiro. Iyi nimenya byose Tekno TV, nge wakibagezagaho ni Muranzenga Jean Claude. Ndabashimiye ibiganiro byacu, nakugaruka. Ciao.